Kuvuga gato ku ijambo Imana yadushyize ku mutima. Iri jambo turarisanga muri Yoweri igice cya kabiri. Turasoma duhere ku murongo wa 21. Ndasoma amagambo menshi, simvuga ibyanditswe byinshi kuri uyu murongo. Ndahera kuri 21 ngezewe naho kuri 26. Reka dusome, ubundi dukomeze tuvuga icyo Uwiteka yadutumye. Imana ishimwe. Ariko turashima Imana kubw'ibi bihe yaduteguriye. Imana ishimwe. Ibi bihe mu mwuka hari uko buri wese agenda abihishurirwa, ariko uko njye nabihishuriwe n'umwuka w'Imana ni nka cya gihe cy'Abisirayeli mu rugendo rwabo, ngo bagendaga bayoborwa n'inkingi y'igicu n'inkingi y'umuriro. Imana ihabwa icyubahiro. Ku manywa Imana yayobozaga inkingi y'igicu kugira ngo ibarinde izuba. Imana ishimwe. Ku manywa ikabayoboresha inkingi y'igicu, nijoro ikabayoboresha inkingi y'umuriro. Rimwe na rimwe rero inkingi hari igihe yagumaga ku ihema. Imana ishimwe. Iyo inkingi yagumaga ku ihema byabaga ari ikimenyetso ko batagomba kuva aho bari, bagomba gutegereza uko Imana izongera guhagurutsa igicu, barangiza bakagikurikira. Imana ishimwe. Iyo igicu cyakurwaga ku ihema rero, Imana ishimwe, Abisirayeli barahagurukaga bakagenda. Imana ihabwa icyubahiro. Turi mu bihe igicu cyahagurutse. Imana ihabwa icyubahiro. Turi mu gihe igicu cyahagurutse. Ube maso, uhagurukane n'igicu. Ube maso, ugire aho uva, ugire n'ahandi ugera. Imana ikwimure mu buzima wari utinzemo. Imana ikwimure mu bihe wari utinzemo. Imana ikwimure, haleluya, ahantu wari umaze igihe kirekire. Niba igicu cyarahagurukaga, Abisirayeli mu butayu bakava mu butayu bumwe bakinjira mu bundi, haleluya, iyo cyahagurukaga cyabaga ari ikimenyetso ko Imana hari ahandi bakuye, hari n'ahandi igiye kubageza. Mwene data, hari ahantu Imana igukuye, hari n'ahandi Imana igiye kukugeza. Mwene data, hari ibihe Imana igukuyemo n'ibindi bihe igiye kukwinjizamo. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Reka nsome iryo jambo kugira ngo nkomeze mvuge icyo Imana nshyize ku mutima. Yoweri 2:21 haranditse ngo: "Ntutinye wa si we, nezerwa kandi wishime, kuko Uwiteka akoze ibikomeye. Ntimutinye mwa nyamaswa zo mu ishyamba mwe, ko ubwatsi bwo mu butayu bumeze, n'ibiti byeze imbuto zabyo, umutini n'umuzabibu byeze cyane. Noneho munezerwe, bantu b'i Siyoni mwe, mwishimire Uwiteka Imana yanyu, kuko ibahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye, kandi ibavubiye imvura y'umuhindo n'iy'itumba nk'ubwa mbere." Imana ishimwe. "Imbuga zizasenderezwaho ingano, kandi imivure izuzura vino n'amavuta ya elayo isesekare. Nzabashumbusha imyaka inzige zariye, n'iyariwe n'uburima n'ubuzira n'akagungu, za ngabo zanjye zikomeye n'abateje. Kandi muzarya ry'Uwiteka Imana yanyu, kuko yabakoreye ibitangaza, kandi ubwoko bwanjye ntibuzongera gukorwa n'isoni ukundi." Muhereza Imana yacu icyubahiro. Haleluya, Imana ishimwe, haleluya. Iri jambo nsomye muri Yoweri ni ijambo numvise ringeraho, umwuka w'Imana arambwira ngo tugeze muri season yo gushumbushwa, tugeze muri season y'andi mahirwe. Mubyakire mu izina rya Yesu. Season Haleluya. Season yo kugarurizwa ibyacu. Imana ishimwe, haleluya. Byagiye by'abadayimoni batwaye, season yo kugarurizwa ibyacu. Yo gushumbushwa, kandi noneho ibigiye kuza biruta ibya mbere. Imana ishimwe. Amen, haleluya. Hakira season yawe yo gushumbushwa no guhirwa kuruta mbere. Cyane. Niyo titre y'iri jambo. Haleluya. Akira ibihe byo gushumbushwa no guhirwa kuruta ubwa mbere. Iyo ibintu byiswe gushumbushwa, Ibyo wahombye, nuko hari ibintu biba byaraguciye mu myanya y'intoki, nuko haba hari ibintu uba waratakaje. Imana yacu ntihabwa icyubahiro. Iyo hitwa gushumbushwa, hakitwa guhirwa kuruta, ni ukuvuga ngo ni ibihe biba byaragusohoreyeho. Imana ihabwa icyubahiro. Kandi ibyo bihe bikaza ari ibihe bibi. Haleluya, haleluya. Nanone byasobanurwa mu yindi nyito. Iyo Imana ivuze gushumbushwa, bishobora kuba ibintu biba byaraguciye mu myanya y'intoki, bishobora kuba ibihe byagusohoreyeho bibi, nanone bishobora kuba ari ibihe byo gutabwa no kurekwa n'abantu. Imana ishimwe. Rero iyo Imana igusumbushije, ijambo ry'Imana, uyu ni umuhanuzi Yoweri, ni umuhanuzi, ni igitabo cy'umuhanuzi. Haleluya. Ntabwo ibi turimo kuvuga ari ibyiyumviro n'ibyifuzo, ahubwo turavuga amagambo avuye ku mutima w'Imana. Turavuga amagambo Imana yadutumye kubabwira. Birashoboka ko utari mu batakaje ibintu bifatika bikorwaho, ariko ukaba warasohoreweho n'ibihe. Ibyo bihe byagusohoreraho bigatuma wisanga ahantu, bigatuma wisanga mu bihe, bigatuma wisanga mu mubabaro, bigatuma wisanga mu gahinda. Haleluya. Nanone birashoboka yuko hari abantu wibwiraga yuko ari ab'umumaro ku buzima bwawe, igihe kikagera kubwo nyine, kubwo ibihe byagusohoreyeho, kubwo gutakaza abantu, nabo bakaba baragiye. Ariko ngiye kuvuga ibintu bitatu. Haleluya, haleluya. Umwuka w'Imana yambwiye ngo mbabwire, yambwiye ngo mbabwire. Ntabwo ngenda nyasoma, wowe uragera mu rugo uyasome neza. Ijambo riri muri Samweri wa kabiri, igice cya 9, guhera ku murongo wa mbere. Urwandiko Samweri wa mbere, wa kabiri plutôt, 9:1. Hari amakuru y'umuntu witwa Mefibosheti. Mefibosheti yari yaravukiye ibwami. Murabizi ko yari Yonatani yari umuhungu wa Sawuri, kandi Sawuri yari umwami w'Abayisirayeli. Igihe urugamba rwabaga rero, Sawuri na Yonatani baguye ku rugamba. None Mefibosheti yari umwana mutoya. Muri icyo gihe cyo guhunga, muri icyo gihe cy'intambara, muri ibyo bihe byari bimusohoreyeho, Mefibosheti ngo yari umwana mutoya. Bamushyize mu mugongo arabacika, yikubita hasi, bimuviramo kumugara amaguru yombi. Ibya se na sekuru birarangira. Haleluya. Ibya se na sekuru bimaze kurangira, ngo Dawidi amaze kugera ku ngoma, ngo abaze umugaragu witwa Siba. Aramubaza ngo: "Yewe Siba we, kuzi amakuru menshi ko ku ngoma ya Sawuri wari uhari, ukabuza amakuru, ntago wamenyera ko hari umuntu wasigaye wo mu muryango wa Yonatani, wa Sawuri, ngo mugirire neza ku bwa Yonatani?" Ngo Siba aravuga ngo: "Karahari, ariko kamugaye amaguru." Ati: "Kandi ahantu ari." Aho ibihe byamugejeje nyuma yo gutakaza ibifatika, yaragiye yisanga i Lodebari kwa Makiri. Ngo Dawidi arangije aramubwira ngo: "Genda umuzanire." Ntabwo yari azi icyo umwami ari bukorere Mefibosheti. Haleluya! Ngo Mefibosheti araza, haleluya, akurwa i Lodebari kwa Makiri. Ngo amaze kugera imbere ya Dawidi, ngo agwa yubamye. Ngo Dawidi aramubwira ngo: "Mefibosheti, Mefibosheti." Haleluya! Imana iratuzi izi n'amazina yacu. Haleluya! Duhereze Data icyubahiro muri uyu mugoroba kandi tunezererwe Imana, nk'uko ijambo ry'Imana ryabitubwiye muri Yoweri ngo: "Ntimutinye," ngo: "Nimwishime." Haleluya, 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 haleluya! Dawidi aramubwira ati: "Mefibosheti." Aramubwira ngo: "Karame, mwami." Aramubwira ngo: "Uhereye none, haleluya, ngiye kugusubiza ibikingi bya so n'ibya sogokuru wawe, byose ndabigusubiza." Amen. Ngo arangije aramubwira ngo: "Kandi ntanze itegeko, uhereye none uzajya urira ku meza yanjye, uzajya urira ku meza yanjye, tuzajya dusangirira ku meza." Ngo Mefibosheti ngo yubamye, aravuga ngo: "Nkanjye ndinde ko ndi intumbi y'imbwa?" Haleluya! Iyo Imana igusumbushije, Imana ihabwa icyubahiro, ikugaruriza ibyo wari waratakaje, ikugaruriza icyubahiro wari waratakaje, ikugaruriza agaciro wari waratakaje. Haleluya, haleluya! Iyo Imana ikugarutseho, iyo Imana igusumbushije, haleluya, Imana yo mu ijuru igusubiza ibyo watakaje. Ishobora kubigusubiza bikubye karindwi, ishobora kubigusubiza bikubye kabiri, ariko kimwe cyo kidakuka ni uko iyo umuntu Imana imushumbushije, imuha ibirenze ibyo yatakaje. Uyu mugoroba ntutinde ku byagiye, uyu mugoroba ntutinde ku byo watakaje. Imana yo mu ijuru igiye kugushumbusha, igusubiza ibyo wari waratakaje. Mefibosheti yari yaratakaje icyubahiro cy'umuryango we, kubera yuko Sawuri yari yarahize Dawidi. Ariko kuko Imana yari yategetse, ntabwo Dawidi yigeze yibuka inabi ya Sawuri, ahubwo yibutse ineza ya Yonatani, yibutse ineza ya Yonatani. Haleluya, haleluya! Iyaba atari ijuru ryategetse, Dawidi yari kurekera Mefibosheti Lodebari, ariko ku bwa Yonatani n'isezerano bari bafitanye, niyo ataza kuba umwana wa Yonatani, niyo aza kuba undi wese w'umuryango wa Sawuri, ku bw'ineza ya Yonatani gusa, Dawidi yari kumugirira neza. Mwene data, inshuti y'umusaraba, Imana yambwiye ngo nkubwire ngo igiye kugushumbusha, igusubize ibyo watakaje. Haleluya! Kandi ntabwo izagusubiza ibyo watakaje, ahubwo bizaza biruta ibya mbere. Ubyakire. Niba ari akazi, kazaza karuta ka mbere. Niba ari amazu, azaza aruta aya mbere. Niba ari amamodoka, bizaza biruta ibya mbere. Dawidi asubiza Mefibosheti ibyo yatakaje, ndetse abwira na Siba ngo: "Mujye mumukorera, mube abagaragu be uhereye none." Uyu munsi, kuri iyi tariki, hari ibintu Imana igaruye mu buzima bwawe, hari agaciro Imana ikugarurije, hari icyubahiro Imana ikugarurije. Kandi iyo umuntu yinjiye mu bihe bye byo gushumbushwa, Imana ihabwa icyubahiro. Icyubahiro kiragaruka, agaciro karagaruka, ibintu biragaruka. Uwiteka arongera akamugarukaho, kandi ibya nyuma bikarusha ibya mbere agaciro. Imana ishimwe. Ubwo ni bwo buryo bwa mbere Imana itugarutseho. Hari ibyo ije kongera kudusubiza twari twaratakaje, hari ibifatika. Iyo niyo ngingo ya mbere, Imana irabidusubije. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya! Nanone iyo Imana ije kudushumbusha. Nababwiye ko hari ibihe biba byaradusohoreyeho, amen, kandi ibyo bihe bikaba atari ibihe byiza, ahubwo biba ari ibihe bibi, amen. Ariko mu ijambo riri muri Zaburi ya 30 umurongo wa 6 haravuga ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ngo ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga, amen. Ntabwo ngewe nzi ibihe byagusohoreyeho. Igihe kimwe mu gitabo cya Rusi hari ibihe byigeze gusohora kuri Nawomi n'abakazana be, amen, ngo kugeza igihe Nawomi, haleluya, abwira abantu ngo nimuzongere kunyita Nawomi, kubera yuko Imana yampaye ibigize gute? Ibishaririye. Munyite Mara, uwashaririwe. Kandi Nawomi hari icyo byasobanuraga, byasobanuraga uw'igikundiro, byasobanuraga ibyiza. Ariko kubw'ibihe bibi byari byamusohoreyeho, Imana yacu ihabwa icyubahiro, ibihe bimusohoreyeho arababwira ngo yemwe mwa bagore mwe b'i Betelehemu, ntimuzongere kunyita Nawomi ukundi, ahubwo izina rirahindutse. Reka mbabwire bene data, hari ibihe byagusohoreyeho birangije bigukuraho izina ryawe, biguha irindi zina. Igiti iyo cyatemwe ntabwo gikomeza kwitwa igiti, cyitwa igishyitsi. Haleluya, haleluya. Hatitawe ubwoko bw'igiti gipfa kuba cyatemwe, ntawe umenya ngo ni ironji, ntawe umenya ngo ni umwembe, ntabwo cyongera kuba igiti, cyitwa igishyitsi, amen. Nawo maravuga ngo uhereye none iryo zina murireke kubw'ibihe, kuko nashaririwe, mujye munyita Mara. Haleluya, haleluya. Ariko igihe kiragera, Imana ishimwe. Bwira mugenzi wawe ngo igihe kirageze. Haleluya. Kubera yuko amazina akenshi agendana n'ibihe, Imana itugirire neza. Amazina, izina bakwita, hari igihe tujya turakarira abantu, amen, ariko reka batwite uko batwita cyangwa batwite uko batwitaga, kuko bigiye guhinduka. Haleluya. Reka batwite amazina batwitaga, bayatwise kubera ko twari mu bihe bisa n'ayo mazina, ariko igihe kirageze. Haleluya. Kuko Imana yavuze ngo igiye kudushumbusha, kuko Imana yavuze ngo igiye kuduhira, igiye kuduha imvura y'umuhindo ngo ikwiriye, iduha imvura ikwiriye. Ntabwo izongera kuduha imvura itari ku rugero rukwiriye. Iyo imvura ibonekeye igihe cyiza, ikagwa neza, imyaka irera, igashisha, abantu bagasarura, bakagira umwero. Natwe rero ibihe twabayemo bisa, amazina batwitaga asa n'ibihe turimo, ariko birahindutse, bihinduwe n'ijambo ry'Imana, bihinduwe n'imbaraga z'Imana, bihinduwe n'ibitangaza Imana idukoreye. Haleluya. Igihe kimwe Hana, haleluya, Penina yamwitaga ingumba. Ariko tuvugishe ukuri, Penina yarabeshaga. Mu magambo Penina yavuze, nubwo Hana yababaye, natwe tujya tubabara, ariko burya ngo ntakabura imvano. Ariko uyu munsi icyatumye iyo mvano ibaho, Imana igiye kurandurana n'imizi. Haleluya. Imana igiye kurandurana n'imizi, Imana igiye kurandurana n'imizi. Izina bakwita barikwise kubera ibihe, ariko Imana iguhinduriye ibihe n'izina rigiye guhinduka. Hana yitwaga Hana nyine, ingumba, ngo Uwiteka niwe wari waramuzibye inda, ntago ari Penina. Imana ishimwe, haleluya. Ntabwo ari Penina wari waramuzibye inda, ni Imana yari yaramuzibye inda. Ibyo Penina yavugaga yari afite ishingiro, ariko Uwiteka Imana Nyiringabo yongeye kugenderera Hana. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana yongeye kumugenderera, imwibutse. Haleluya. Ngo Hana. Arakikira. Haleluya! Ngo Hana arakikira. Ngo amaze gukikira umwana we Samweli, ngo aragenda asubira i Shilo. Yaherukagayo umutambyi yamwise iki? Umusinzi. Haleluya! Yamwise umusinzi kubera ibihe. Yabonaga umugore mukuru wivugisha wenyine, amagambo adasohoka, akaba ngo uko bimeze kose nta muntu wavuga gutya atanyweye. Aramubwira ngo uzageza he n'isindwe ryawe? Aramubwira ngo sinasinze, ahubwo umuja wawe mfite agahinda mu mutima. Haleluya! Ngo aramubwira ngo genda amahoro, Imana ya Isirayeli iguha ibyo wayisabye. Ngo aragenda, ntiyongera kugaragaza umubabaro. Ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Reka mbabwire, inshuti y'umusaraba, hari impamvu iryo zina uryitwa, ariko hari n'impamvu rigiye guhinduka. Haleluya! Impamvu witwaga iryo zina igiye gukurwaho n'impamvu yindi. Haleluya! Igihe kimwe umugaragu w'Imana yafashe amabuye ajya guhangana na Goriyati. Haleluya! Ubwo ibuye rero yari Goriyati, akagira igihanga cya Goriyati, bene se bamusekaga ntabwo bongeye kumubwira ngo wamwibone we, wa munyagasuzuguro we. Ngo babonye igihanga cya Goriyati, amagambo ararangira. Mwene data, inshuti y'umusaraba, akira ibihe, akira ibihe bihinduwe n'Imana, akira amazina ahinduwe n'Imana, kubera yuko uko witwaga byari bigendanye n'uko n'ibihe uhagazemo. Ariko kuko Uwiteka Imana Nyiringabo atwinjije muri season yo gushumbushwa, season yo guhirwa ubwa nyuma kuruta ubwa mbere, Imana yo mu ijuru iguhaye n'irindi zina, Imana yo mu ijuru ikuremeye n'ibindi bihe, Imana yo mu ijuru, haleluya, hari ibintu utazongera kwibuka ukundi, hari ibintu utazongera kubabazwa nabyo ukundi, kuko Umwami w'abami mu cyimbo cy'umubabaro aguhaye umunezero, mu cyimbo cy'ikamba ry'umuborogo aguhaye indirimbo nshya, mu cyimbo cy'ivu akwambitse ikamba ry'ibyishimo n'umunezero. Imana yacu ntihabwa icyubahiro. Haleluya, haleluya! Hari ibintu bisimburanye n'ibindi, hari ibihe bisimburanye n'ibindi bihe, kandi abizera tubyinjiyemo, abizera tubigezemo, abizera tubikandagijwemo n'Imana. Haleluya! Bene data, inshuti z'umusaraba, nta gicuku iyo ijuru ryategetse, nta gicuku kidacya. Iyo ijuru ryategetse, nta zina ridahinduka. Iyo ijuru ryategetse, haleluya, ibihe bimaze imyaka 40 byahinduka ijoro rimwe. No kuvuga ijoro tuva amasaha angahe, byahinduka mu masegonda. Urabyizeye? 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 Urabyizeye ko Imana yategetse amarira wazanye yarangirana n'iri joro? Urabyizeye ko igisuzuguriro wazanye cyarangirana n'iri joro? Urabyizeye ko amazina wiswe n'abantu yarangirana n'iri joro? Urabyizeye ko Imana yo mu ijuru yaguhindurira ibikakuremera ibihe bishya, maze abantu bakakwita amazina agendanye n'ibihe Imana ikwinjijemo? Niba ubyizeye, amaso yawe agenda birebe n'amatwi yawe agenda abyumve. Umuhanuzi Yoweri yuzuye Umwuka Wera, arahanura, ahanurira inzu ya Isirayeli, arihanura ibintu bikomeye mu maso y'umubiri. Ariko iyo turi mu mwuka, haleluya, iyo duhagaze mu mwuka, nk'uko umugaragu w'Imana Ezekiyeli yavuze ngo nari ndi mu mwuka, umwuka aransohora, ngo angeza mu kibaya, ngo cyari cyuzuyemo amagufwa. Ngo arambaza ngo Ezekiyeli, ngo aya magufwa yakongera kubaho? Aramubwira ngo ni wowe ubizi. Arangira ngo hanura uyu mugoroba, Imana yo mu ijuru hari ibyo ikoze ku buzima bwawe bigiye kuguhindurira izina, bikaguhindurira ibihe, kubera yuko izina witwa ryari rigendanye n'ibihe uhagazemo. Ariko kuko Imana iguhinduriye ibihe, n'amazina agiye guhinduka. Imana ihabwa icyubahiro. Ngeze ku cyanyuma. Haleluya, haleluya! Imana igiye kudushumbusha, igiye kuduhira ubwa nyuma kuruta ubwa mbere. Iyo Imana imanukiye kudushumbusha no kuduhira, haleluya, nababwiye yuko kubera ibihe, kubera Ibyo utakaje, hari igihe n'abantu nabo bagenderamo. Imana ishimwe. Muze gusoma ijambo ari muri Yobu 42, ku gice, ku murongo wa 7. Titre haravuga ngo: "Uwiteka ashumbusha Yobu." Amen. Umwuka w'Imana, kuri ingingo ya nyuma, ntabwo mvuga ibintu byinshi. Umwuka yambwiye ngo mbabwire ngo bazatugarukira, si twe tuzabagarukira. Bazatugarukira, si twe tuzabagarukira. Ijwi ry'Imana rirambwira ngo ubabwire ngo baragarutse. Amen. Dusomye kino gitabo cya Yobu, amateka, hari Zofari, hari Birudadi. Amen. Abo ni abantu baje mu buzima bwa Yobu, bazana amacumu, baramubwira ngo ihane kubw'ibihe, baramubwira ngo ntawe Imana yakora ibingibi batayicumuyeho. Ariko ubwo Uwiteka yaramwunamuye. Amen. Imana yasanze Birudadi, birashoboka ko Birudadi arumvaga ijwi ry'Imana. Imana iramba ngo ugende usange Yobu kandi umushyire n'amaturo. Amen. Umusabe imbabazi. Amen. Ngo baragenda, bajya imbere ya Yobu nk'uko Uwiteka yari yabitegetse. Ngo barangije, baramubwira ngo: "Yobu we, haleluya, tuje imbere yawe, twavuze ibidakwiriye, ibihe byagusohoreyeho. Amen. Ariko natwe ntitwavuga ibikwiriye, none Imana yadutegetse ngo tugusabe imbabazi." Ngo Yobu arangije arabasabira. Amen, haleluya. Yobu arangije arabasabira, abasabira imbabazi, abasabira kubabarirwa. Ngo Imana irangije iramwunamura, ngo imukubira ibyo yari afite karindwi. Ngo abahungu ba Yobu n'abakobwa ba Yobu, ngo nta n'umwe wari ufite abana bameze nk'abe, kuko Uwiteka yari yamusumbushije. Mwene data, inshuti z'umusaraba, Imana ikuremeye umuntu. Haleluya. Birashoboka ko watakaje abantu, birashoboka ko hari abantu bakuvuyeho kubw'ibihe, ariko kuko Imana igusumbushije, baragarutse. Abagabo baragarutse, abagore, abasore, abakobwa baragarutse. Imana irambwira ngo ugende ubabwire ngo bazabagarukira, ntabwo aribo bazabagarukira. Akira ibihe byo gushumbushwa, akira guhirwa kuruta ubwa mbere. Kandi ubwo Uwiteka Imana Nyiringabo ariwe ubivuze, ijambo ry'Imana rirambwira muri Yeremiya igice cya 1, 11, 12, ngo: "Yeremiya we, uruzi iki? Nduzi ngo ni murinzi waroye neza, kuko ndinda ijambo ryanjye kugeza igihe ndisohoreje." Imana iri inyuma y'ijambo ivuze kugira ngo irisohoze. Ariko wakire, wakire gushumbushwa, wakire gusubizwa ibyo watakaje, wakire gukubirwa ibyaguciye mu myanya y'intoki, wakire ibihe bishya bigendanye n'izina rishya, kandi nanone wakire kugarukirwa. Turagushimye Mana yacu, uri Alufa, uri Omega. Ibiri hagati byose urabitegeka, ibyaremwe byose urabitegeka, ibiri mu isi byose biri munsi y'ubutware bwawe. Turagushimye kubw'uyu mugoroba, turagushimye kubw'isezo, turagushimye kubw'ibyo wateguye kuri uyu musozi. Mwami Imana yacu, reka ubwoko bwawe ubuhagarika ahakwiriye kugira ngo umugambi wawe usohore, kugira ngo icyo wavuze n'icyo wagambiriye buri wese akirebesha amaso. Uduhe kuba hafi yawe, uturinde uburiganya bwose bwa Satani, uturinde ubucanege rwose rutubwira ko ibyacu byarangiye, ahubwo tugira ibyiringiro kandi tugire no kwizera, maze Umwuka wawe Wera akomeza duhishurira, dusobanurire ibya season turimo kugira ngo tudacikanwa, kuko ijambo ryeramwe buri kintu cyose munsi y'ijuru wakigeneye igihe cyacyo. Turagushimye kubanye natwe mu ijambo ryawe. Uwiteka, umugisha, amahoro n'umunezero utanga be mu buzima bw'abizera bose, uhereye none ukageza iteka ryose. Amen. Imana ibahe umugisha.